ndabasuhuje nitwa Gatebuke nagira ngo mbibutse ikindi cya kiganiro tuvugamo ibitekerezo abanyarwanda batekereza ariko batinya kuvuga. Mbere yuko dutangira ikiganiro cy'uyu munsi rero cy'ubuhamya, nagira ngo mbasabe mukande kuri buton ya subscribe aho hasi bayikanze babiyabonesheje ndabashimiye. Munabigeze ku bandi mubapartage mukore share munaduhe igikumwe cya like niba mukunze ikiganiro mudusigire na commentaire mutubwire uko ikiganiro mwakibonye. Ubwo rero nagira ngo nsuhuze umushyitsi wacu anatwibwire amazina. Murakoze Bwana Gatebuke, mwakoze kandi kuntumira ndabashimiye. Nitwa Eric Maniriho, abantu b'umunyarwanda abandi mpunze mu gihugu cy'Ububiligi. Murakoze. Urakoze Eric, nagira ngo tuganire ku buhamya nigeze kumva utanga, nigeze kumva uvuga ko uri umucikacumu w'ubwicanyi bwabereye mu Ruhengeri na Gisenyi, ndumva nabubonye mu Gifaransa, ariko ushobora wenda kuba wanabutanze mu Kinyarwanda nuko wenda njyewe ubwo nabonye ari mu Gifaransa. Gusa icyo nagira ngo tubwire ni mu gihe cy'abacengezi ubwo bwicanyi warokotse bwabaye, nagira ngo tubwire ubwo bwicanyi wowe wabonye bwakozwe nande, abo bacengezi warababonye urabazi bameze gute, banavuga ko na FPR ubwayo abasirikare bayo bishe abantu benshi icyo gihe aho hantu kandi batari abacengezi, ibyo bintu wagira icyo tubwiraho muri makeya? Murakoze Bwana Gatebuke, nibyo kuko ninjyewe wabonye ndi gutanga ubuhamya, nibwo nabutanze mu Gifaransa no mu Kinyarwanda. Nibyo koko rero nkaba naracitse ku icumu ry'inkotanyi na FPR mu majyaruguru y'u Rwanda muri Ruhengeri na Gisenyi. Ubwicanyi rero koko bwarabaye, inkotanyi zishe abantu benshi cyane muri Ruhengeri na Gisenyi. Donko inkotanyi zashaka kurimbura Ruhengeri na Gisenyi rwose ntihagire niyo nkirokoka. Ibyo rero byo kuvuga ngo abacengezi, ntekereza ko njyewe ku giti cyanje umucengezi namubonye nyuma y'uko mbonye umuntu wa mbere inkotanyi zishe. Mbere ntabwo nari narigeze mbona umucengezi, ari nabyo jisitoma twatangiye kujya turabona inkotanyi tukiruka, tumaze kubona ukuntu umuntu wari wikoreye imineke ayijyanye mu isoko ryo kumukamira zamufashe nta kindi bavuganye, zikamubaga zikamusatura inda, noneho ibineke bitanatonoye byose zikabimusuka mu nda kubera ko zamubajije zabanje kumanza ngo narye iyo mineke ngo ayimare amfe inzu y'igitoki cyose. Avuze ko atashobora kurya igitoki cyo imineke yose, ndamubwira ngo ziramufasha kuyirya ayimare, noneho nibwo zamufatuye inda zimumenamo iyo mineke itanatonoye. Ubwo rero urabona ukuntu abantu mu gitondo bari kujya mu isoko batonze n'umurongo mu giturage, abantu nibwo babonaga bumvaga umuntu ari gusakuza ari kwabiraga ihene bari kubaga nyine kuko bari kumubaga inkotanyi ziri kumubaga, abantu nibwo batangiye gusubira inyuma. None inkotanyi zibonye ko abandi batakiza abasubiye inyuma zibahukamo n'amasasu. Ubwo aho ngaho kuva icyo gihe jisitoma nibwo twavuze abantu bari kwica umuntu nta kintu yakoze bahuye n'umuntu agiye mu isoko nabiruka zikabakurikiza amasasu aba bantu, ibi bintu ni ibiki? Erega nibwo twajyaga turakumbutanye zije tugahita twiruka nta kindi cyo gutegereza kubera ibyo twari tumaze kubona zakoreye uwo mugabo. Nuko nguko bya urebye nko mu gace k'iwacu nuko Seni yatangiye. Ubwo rero inkotanyi ubwo zafatizagaho zose zikamwica zigakoresha uburyo zikarasa abandi zigatwikira mu mazu. None se uwo muntu zabaze mwabonye wa mbere yari umugore, yari umugabo, yari umusaza, yari umwana, yari umuntu umeze gute? Ikindi watubwira wabwiwe n'iki ko ari inkotanyi zibikoze? Mo
uwo muntu yari umugabo yaravuye muri komine hari komine duturanye duhanduwe bitwa Nyamutera niho bahingaga n'ubutoki cyane jisto madonko iyo bezaga ibitoki bakabitara mu mineke barazamukaga noneho bakanyura mu gace k'iwacu umuhanda bagiye kumukamira afite niho banyuraga bari mu isoko ryo kumukamira nuko yari umugabo niwe zishe kuvuga rero ngo abantu namenye gute ko ari inkotanyi ntabwo nari kuyoberwa inkotanyi inkotanyi zari zifite uniforme zazo z'igihugu zambaraga zari ziturutse kuri pozi rimwe muri pozisiyo zari iyabo iri izwi ofisiye ahantu zari zikambitse zari zivuye mu birindiro byazo ariko ni inkotanyi nta wundi muntu wabikoze ni inkotanyi nuko twe iyo twumva nyine bavuga ko inkotanyi ubundi icyo zakoraga zagendaga zigiye gutabara abantu ntabwo zagendaga zigiye kwica none wowe uri kuvuga ko zari ziri gufata abantu bagiye mu isoko nk'uwo mugabo zikamwica noneho n'abandi bahunze zikabirukaho zikabica ubwo ngubwo njyewe nicyo nyine nicyo cyari nicyo ntumva neza niba koko ibyo bintu ari byo gusa wenda reka nkubaze ku bundi buhamya nagiye numva umbwire niba ari byo cyangwa se atari byo hari abakecuru babiri umwe aturuka muri komine y'Igisenyi undi agaturuka ahantu mu Ruhengeri ntabwo nibuka hariho bombi twahuriye no mu bihugu bitandukanye bombi bampa ubuhamya barambwira ati inkotanyi zarazaga zigasanga umukecuru nkanjye zikamwica noneho zikambara imyenda ye zarangiza noneho abantu baje muri ako gace nyine baje bavuga ati umukecuru nabo zikabica ibyo bintu wowe urabizi byaba byarabaye cyangwa wowe watubwiraho iki kuri icyo kintu ndagushimiye kuri icyo kibazo nubwo kibabaje ubwo ndagisubiza birababaje kubona abantu b'abagabo bitwa ko ari abasirikare nasiyonali bihindura abagore kugira ngo bice umubare munini ushoboka mu baturage w'abaturage nibyo koko ibyo bintu aba bakecuru bakubwiye ndizera neza ko atari abo mu gace k'iwacu wenda mvukamo ariko urumva ni abantu babiri bagira aho batandukaniye bagire batandukanye aho batuye nanjye wa gatatu rwose ndabishimangira ibyo bintu byarabaye nagwa nk'urugero mu isoko ry'iwacu donko riri ku mupaka wa ku rugabaniro rwa Nkuli na Karago ngo zaje muri iryo soko bigenda gute zaje zambaye imishanana nk'abantu bagiye nk'abakunda abadamu bo mu Rwanda bakenyeye imishanana bagiye gukwe zikoreye n'amafukire nk'abantu nyine bagiye mu bukwe noneho ziraza zijya mu ziraza ubundi kubera ko nyine twabona igihugu kiruka kubera ibyo natwaruye imbere icyo gihe ubu nta n'umuntu wirutse mu isoko kubera ko twe twagize ngo ni abantu bagiye mu bukwe noneho ariko tukaruka tutari kuriya muntu ni umukungu ni umukire abantu bangana kuri iyo hantu bagiye mu bukwe ni hehe ahubwo abantu bari kwibaza bati uyu muntu ugiye gukoresha mu bukwe n'abantu bangana gutya ni umukungu wo ku rwego rwo hejuru abantu bari bari gufata gahunda zo kujya kuvumba bumva na umukungu ubwo ni inkotanyi zaraje mu isoko nta muntu n'umwe wigeze abuja noneho ziraza zitangira kujya zirisanza nyine ziri gufata pozisiyo zitandukanye mu isoko ariko n'amafukire imbunda nyine ntabwo zagaragaraga kubera nyine urabona imishanana ziri mu mishanana no kubera kwitegereza n'amatsiko menshi jisitoma turi kugota aba bantu ni abahehe bagiye kwande turi ku abantu bari kujya barareba gutya kuvuga ati uyu ninde ariko noneho wareba ukabona ijisho ry'umusirikari nawe urabyumva ukareba n'isura y'umugabo burya umugabo ugize umugore ibyo wakwambara byose sasera biragaragara no kuntu baba bari gutambuka wenda urabibona ko bari gutambuka bati bantu batangira kubona ko ibintu bari kwishisha noneho abantu batangiye kujya barishisha bari kuvuga ati inama z'ibintu abantu ni ibiki inkotanyi zibonye ko abantu batangiye kuzishisha nibwo zahise zisohora
amafutira zitura hasi imishana na zikura n'imbundo bundi ziyangiza abantu amasasu mu ubundi isoko ryose abantu bari ngaho bari gusimbuka udusobale turimo amasaka kuntu amasaka yuzuye mu dusobale abantu bari kwiruka ariko nyine bo birasekeje ariko birababaje abantu bari gupfa abantu bari kumena amafu n'inyanya z'abandi awi barasimbuka no hepfo baramanukiye mu gishango bakurikiza amasasa abandi bagwa aho ngaho abandi barakomereka ariko kubwa nyagasani nyine ntabwo abantu bose bashize nk'uko zari zabiteguye nuko ariko icyo gihe iryo soko ryaguyemo abantu benshi cyane rero iby'umukiriya abo bakecuru bakubwiye rwose ni byo ijana ku ijana byarabaye urumva iyo muri Gisenyi byabereye ubwo n'undi rugero nguhaye nk'uko nanjye ntabyemeje rwose inkotanyi zakunda kubikora kugira ngo zishobore kwica umubare uhagije ushoboka w'abaturage mbisubiremo w'abaturage pa w'abacengezi nk'uko ikinyoma cyabo gikomeza kugenda kivuga ko zizikurwanya abacengezi donc uri kuvuga ko iryo ryari isoko gusa risanzwe ry'abaturage ntabwo ari ahantu wenda abacengezi bari gukorera inama cyangwa se ikindi kintu wenda cyatumye baza mbese iryo soko barashema abantu ni isoko risanzwe cyangwa yitwa ngo iki mbese ubundi iryo soko ni isoko ryitwa Mugatwe donc yitwa Mugatwe ni na isoko ry'abaturage ni isoko naje nzina naje naremaga nta abacengezi bakora inama bakora inama donc ni abaturage bari bari mu isoko donc baraza bararasa barasha abo baturage noneho hari akandi kantu none se mu isoko haba harimo abagore harimo abagabo harimo abana harimo iki donc uwari urimo wese bararashe ntabwo bavanguraga bari kuvangura ibiki ntabwo bavanguraga nyine bararashe nta ibyo bavuga ngo ni abacengezi ni foni donc ni bya binyoma byo biriko bari gufabrika kugira ngo bagerageze guhishira ubwo bwicanyi bwabereye iriya ruguru muri Rurengero na Gisenyi none se umucengezi w'umwana w'imyaka 6-8 ubu ni umucengezi wo mu cyegihugu none se wowe ntabwo nta bacengezi wigeze ubona bo abacengezi kubabona nigeze kunyuma narababonye ibintu bimaze gukomera narababonye kubera yuko bo byageze aho bafata intwaro nabo bari kuvuga bati ntabwo abantu bazake barapfa gutya nta kintu bigeze bakora noneho abacengezi donc baje hari igihe njyambwira abantu nkababwira nti afite abacengezi batahaba inkotanyi zaratutari kutuma twagize imana sini inkotanyi twagize imana ariko abacengezi nabo baradufashije iyo bataba inkotanyi zari kutumara niko kuvuga ibintu uko biri kubera yuko hari igihe kamenu zabaga zafashe nk'abantu zigiye kubica nuko abacengezi bagenda bakaba ntumenye iyo baturutse inkotanyi zikaba zirirutse abaturage bakava uko nguko naho ubundi ni nyagasani yahadukuye sini inkotanyi zashoboraga kutuzagombaga kutumara nuko zari zarabivuze kuko zavuga ko iwacu zigomba kuzahatera itabi ngo ko bagomba kuzahatera itabi none hari ibindi bintu bibiri nashakaga kukubaza by'abacengezi turi bubigarukeho bukeya gusa hari ibintu bavuga ko inkotanyi zafungiranye abantu mu Rutare muri Cave ubuvumo ahantu noneho zikabatwikiramo hari abana nzi bapfushijemo sogokuru wabo aho hantu ariko nyine ni nagira ngo utubwire wowe mu buhamya bwawe mu bintu wabayemo ahantu waciye ibyo ngibyo byo wigeze ubibona cyangwa no kubyumva gusa nkuko nanjye mbyumva tukumva n'abandi bantu wenda bitangaho ubuhamya mbere yuko ngira ikintu mvuga kuri ubwo buvumo ndabanza nihanganishe abantu imiryango yatakarije abantu bayo muri buriya buvumo ndababwira ngo bihangane ntabwo bidahita by'umwihariko nkongera nkihanganisha umuryango w'umugabo witwa Nzabandora Pierre Claveri wapfushijemo abana be 4 yajya gutabaza ubutegetsi bakabanza kumufunga
yatangira kubisakuza mu nyamako ari kuvuga ko bana babafungiranye mu gutare ngo mutabare bakamuhemba kumwica nawe ubwo nawe umuryango we niba hari wose yasigaje ndabanza kuyihanganisha urwo rutare rero nibyo koko bavuma bafungiranyemo abantu ndabuzi kubera kuko nari ngiye kurwinjiramo Imana ikinga akaboko donc narahageze nari niriwe ndi kwirukanka donc bacu twese turi kwirukanka ndagira ngo icyo gisobanuke neza n'ikigaragaza ko ubwicanyi bakoze inkotanyi zakoze bari baraguteguye hari igihe inkotanyi zaduteraga muri komine yacu none tugahungira mu yindi komine twagira no mu yindi komine yo muri Ruhengeri cyangwa muri Kisenyi naho tugasanga inkotanyi zabateye naho bari kwiruka ubu rero navuye muri komine wacu noneho ngeze muri komine muri Kisenyi dusanga utungu twari benshi dusanga naho bari kwiruka ijoro ryose ndabonye ntaho twari tuvuye naho twari tugiye none se icyo gihe wari ufite imyaka ingahe ku buryo ndakeka wari umwana mutoya uburyo wirukaga ayo makomine yose uva komine imwe ujya mu yindi bakubita wirukanka ujya mu yindi burya ijoro ribaruwa riraye nibyo koko nari mutoya nari ndi kuzuza imyaka icumi ariko urebye ku situation yari imeze abantu kumve bari gupfa ubuzima twari tubayemo umwana w'imyaka icumi yari ameze nk'umugabo mu mutwe kubera usibye nanjye wari ufite imyaka icumi n'abana b'imyaka itanu bagiraga bakareyariza ibintu biri kuba ko ari ibintu bidasanzwe bamufite rero twari twarabaye abagabo mu mutwe kubera donc ibibazo byatumye dukura mu mutwe byihuta ya kabigase kwa nka keza kandi nyine pole kuri ayo mafamiye yose yapfushije abantu n'abarokotse kandi nyine pole nta kundi ubuzima burakomeza kandi nta kuri dahita none se urwo rutare nyine ubwo rutare jisitumo ngo njyewe nahageze kubera akavuyo k'abantu kari gahari kuri entre yarwo hari hari akavuyo wari bakagira ngo nambutiyaje ziri kuri utu rute kubera ubwinshi bw'abantu nuko ari nko gutegereza kugira ngo winjiremo none ikibazo cyari kiri ni uko twirukaga inkotanyi zari zadukurikiye ubwo rero nanjye ndeba abantu bandi imbere ndavuga nize Imana we ikora ibitangaza ndavuga nti mbere y'uko ngerwaho ngo ninjire inkotanyi zirabazamfashe noneho kubera no gutinya ubundi inkotanyi zagufataga zarakubagaga ntabwo zirwaga zirapfusha isasu gusa harakubagaga cyangwa se kugifura abantu benshi twatinyaga baravuze ngo barakubagaga inkotanyi zarakubagaga cyangwa zikagukubita agafura nk'uwo muntu wavuze babaza inda bakamusukamo imineke cyane rwose nke ngo cyangwa agafuni izo nizo nkotanyi ubundi ntabwo zapfushaga isasu gusa iyo zabaga zagufashe ubwo rero ntumbaze ukuntu mu mutwe byajemo navuga nti no ubwo ni Imana nyine mba ndakomeje ubwo ikintu cyakishije abantu bakomeje batategereje aho mu rutare nuko inkotanyi zigeze mu rutare nyine ziri gutegura kwica abantu barimo no kubafungiramo zarahageze zirahatinda noneho twe twakomeje nibwo twabonye iyo dupfunda imitwe noneho inkotanyi zari zidukurikiye zo zagiye ku rwo rutare ngayo nguko kuko narusimbukiye aho ngaho donc iyo ambuteyaje y'abantu yari iri kwinjira muri urwo rutare bose barabishe abahasigaye abatarirukanze nkawe nyine wowe wagize impatience mbese utaragize kwihanganira gutegereza ukwiruka abandi bategereje donc barahapfiriye barahapfiriye donc bari barimo barabahapfiriye ubwo uzasanze aho ngaho nyine nawe atari yinjira barapfuye nyine barahapfiriye donc barishwe none se abacengezi ibitero by'abacengezi bazaga ari nk'abantu bangahe kuko hari n'izindi nkuru z'uko hazaga za helikopteri gutera
abacengezi bazaga ari nk'abangahe bari bafite ibikoresho bimeze gute bari bafite za helicopteri na za ikipomazi imeze gute bakoreshaga kurasa abantu cyangwa se izo za helicopteri nazo zari za FPR aragatebuke ikinyoma cha FPR kira giteye isoni donc erukabuteri zaraje nibyo iwacu zaraje kurasa kandi ziri kurasa abaturage kandi izo kabuteri zari za FPR ntabwo zari z'abacengezi abacengezi se bari gukura hehe rukabuteri ntabwo bari kuzikura hehe n'imbunda zisanzwe zo mu ntoki izo bari bafite zari ngeye yango barakura hehe rukabuteri bakayi no donc ni ikinyuma cya FPR FPR niyo yazanye indege z'intambara zije kuturasa turi abaturage turakoze none mu bayobozi b'icyo gihe ntabwo nzi akazi exact yari afite ariko uri Charles Sezibera hari amafoto namubonyemo na ndumva ari n'amavideo ari muri ako karere icyo gihe so when the report is written it all comes out as if the government is actually killing people which is wrong so you go and find people who've been cut to death, you report that. You find others who are beaten by civilians, you report that. At the end of the day, you have 1,000 cases, and you say this human rights violation. In the last human rights report, ahangaha ni ahantu Sezibera arimo guhakana ubwicanyi inkotanyi zari zakoreye mu Ruhengeri n'Igisenyi. Yabigize mu ruhe ruhare ubwo bwicanyi hari ikintu biziho cyangwa ntacyo biziho urakoze gatebuke ni nabyo bintu usanga rimwe na rimwe kwakira abantu barokoke hariya byaratunaniye none ukibaza n'umwe n'ubwiyunge mu Rwanda birirwa baririmbuka ariko ntabwo ushobora nk'iyo mbonye umuntu nka Richard Sezibera nibyo koko yagize uruhare rukomeye cyane mu gufunga buriya buvumo donc ari muri batayo zahafunze yari ahari yakoze amaoperasiyo akomeye cyane iwacu rero nkatwe barokotse biriya bintu bidushengura umutima kubona umuntu nka Richard Sezibera ari aho kugira ngo inkiko zimubaze amabi yakoze ishano yakoze ahubwo Sebuja Kagame na guverinoma y'inkoramaraso ugasanga ko ari kumugurira imyanya muri guverinoma ugasanga umuntu nk'uwitwa Rugambwa wenda nizere ko tuzagira igihe cyo kumugarukaho yarya Rugambwa yari umujenerali cyangwa umukoroneli yari kapiteni icyo gihe ubu ngubu ni koroneli ayobora ingabo mu turere tune twa Nyagatare na za Kanyonza wenda umuntu azamugarukaho nkawe iyo mubonye n'amabi yakoze n'abantu yabazi iwacu donc wishyire mu mwanya wanjye wumva uko ukomerewe ukomererwa iyo ubonye abantu nk'abo ngabo donc uwo yari umwicanyi yari rubaga wagira ngo amaraso y'abantu yishe yarayanywa wishyire mu mwanya wanjye wumva uko ukomerewe ukomererwa iyo ubonye abantu nk'abo ngabo donc uwo yari umwicanyi yari rubaga wagira ngo amaraso y'abantu yishe yarayanywa nabo bari Richard Sezibera rero iyo umuntu babonye wararokokeye aho hantu ibyo ngibyo byose nibyo usanga bitunanira no kugira ngo dushobore kuba twakwibaka aho ugasanga bari tubyinira hejuru bari kuvuga iby'ubumwe n'ubwiyunge bamaze iminsi bavuga ko Richard Sezibera arwaye cyane twizere ko azakira kugira ngo umunsi umwe azajye mu rukiko asobanure anatange ukuri kuri ibyo bintu byabaye muri ako karere ibyo yagize mu ruhare n'abandi bafatanyije none se nabo barugambwa kandi nuko n'abandi bose bagize uruhare umuntu wese agize uruhare mu kwica abantu haba mu Rwanda haba mu karere umwicanyi wese agomba kugira kugezwa mu bucamanza
yabo umuhutu yabo umututsi yabo inkotanyi yabo interahamwe yabo uwarwanaga umucengezi yabo warwanaga n'inkotanyi cyangwa uw'inkotanyi zarwanyaga umuntu wese wishe byanze bikunze uko bizagenda kose umunsi umwe ugomba kugera ababiyoboye cyane cyane simvuga wenda bakadogo n'abandi basirikare bo hasi ariko ababiyoboye bo byanze bikunze justice igomba kuza ku bantu bahapfiriye ntago abantu bagomba gupfa gutyo gusa nkaho ari bitaka abantu bari gukandagiraho cyangwa amabuye bari kubakisha kaburimbo ubundi modoka zikageze zigize yagenderaho gusa hari undi muntu nawe nabonye avuga diskuru generali icyo gihe sinzi niba yari generali menya ari yari koloneli sinibuka neza Kayumba Nyamwasa. Arriverai bientôt. Je ne suis pas ici pour jouer aux policiers, mais pour faire mon métier de militaire. Faire le métier de militaire dans ce genre de situation, c'est livrer des batailles. Quand on se bat, on n'arrête pas les ennemis. On se bat, et c'est ce que nous faisons. Quand on se bat, il faut savoir où cela peut mener. Ahangaha yarari kuvuga ko ngo we iyo yagiye kurwana ngo ntagawa yagiye gukora ubupolisi. Ese ntabwo afata abantu ngo kandi abantu bagomba kwitegura ngo ingaruka niko byumvise yavugaga mu cyongereza traduction iri mu gifaransa ibyo bintu we uzi uruhare afite cyangwa yagize muri ako karere muri ubwo bwicanyi ibyo ngibyo bintu byose wabayemo ari izo ndege zabarasaga izo za operasiyo z'abasirikare bazaga gutera mu masoko bakica abantu aho mu buvumo no muri ayo makomini nyine ibyo bintu byo kubaga abantu no kubakubita amafuni we yabigize mu ruhe ruhare niba hari ikibizi urakoze kuri icyo kibazo nibyo koko icyo gihe Kayumba Nyamwasa ndumva yari koloneli akaba ari komanda des operasiyo muri Ruhengeri na Gisenyi rero uko ibintu bimeze abasirikare abakoze amahano bari bafite uwabatumye bari bafite amabwiriza bagomba kugenderaho rero serivo abiri hose serivo ari Kayumba Nyamwasa rero abantu bagomba kubaza ku mwanya wa mbere Kayumba Nyamwasa agomba ku serivo no bwonko n'ubwonko donc ni ukuvuga ko ari umugambi yuko ibitero biragenda mu baturage nka shefu atake shefu rero agomba kuzabibazwa byanjye bikunde ni igihe cy'igihe gusa abasirikare batoya niba barakoze amahano yo kurimbura abahutu bo muri Ruhengeri na Gisenyi bafite aho babikuye kuvuze ngo ni abahutu muri Ruhengeri na Gisenyi se abatutsi bo ntibabicaga bo icyo kibazo ni ikibazo cy'amatsiko ariko icyo nkubwira ni uko ntabwo muri icyo gihe dabo agace k'iwacu ikintu abantu bagomba kumva ni uko nta batutsi bari bariyo benshi abatutsi bari bari tuvuge nko ku Mukamira ariko ahantu abatutsi bari bari hari sekirize kubera yuko bari bari iruhande rw'ibigo bya gisirikare hanze by'inkotanyi ntabwo rero ntabwo abatutsi inkotanyi zigeze abatutsi nta mututsi nigeze numva inkotanyi zakoze kubera ko bari muri sekirize njyewe hari ibigo bya gisirikare biramutse byarabaye nyine ntabwo umuntu wamenya byose ariko nyuma nibwo naje kumva par exemple ko nk'abagogwe ari inkotanyi nari ngiye kukubwira abagogwe biciwe mu Ruhengeri ko nabo ko bishwe na FPR kandi ko hari n'abantu ndakeka bazazana hano bakabitangaho ubuhamya bari muri izo nkambi niyo mpamvu nari nkubaje icyo kibazo kubera ko hari abantu bavuze babatutsi bavuze ko nabo inkambi yabo bayiteye bakabica bakabyitirira abacengezi kimwe nka ziriya grenade bajya batera ubungubu bakavuga ngo hari abantu ngo baturutse hanze y'igihugu baziteye ngo bakajya kuzitera i Kigali nuko bakora ni ibinyoma byabo nuko inkotanyi zikora
none mu gusoza ari harakantu akabazo kamwe nashaka kukubaza aba chef responsable bibyo bintu donc havuzwe wavuze uwitwa Rugambwa wavuze twavuze Sezibera twavuze Nyamwasa harabandi ba chef responsable wibuka cyangwa uzi donc nabo ba bari bari muri ubwo bwicanyi cyane kuko nibyo nkuko bivuga abasirikare bo hasi bafata amategeko bakagenda bagakora ibyo bategetswe n'abayobozi uretse wenda kuvuga FPR en general hari abandi bantu responsable wabuzi wenda babikomeyemo umuntu yatangaho ubuhamya akavuga ati bano nabo bari bari birimo kandi aho bari hose turabizi ko bakurikira ibi biganiro mu bimenye ko byanze bikunze ibi bintu bitazibagirana kandi biri kugenda byandikwa binavugwa mu mateka y'abanyarwanda ibyo bakoreye abo banyarwanda niba ntabandi ntacyo urakoze bwana gatebuke wenda ndabaza kurezima kugira ngo ibintu bitabirebire twenda tuzongera donc wenda subi inyuma gato nagira nkubwira yuko nk'ikibazo kugira ngo indege zize Kagame ubwe niwe waje kubyanonsa kubibwira abaturage donc icyo gihe bari bafashe amakomine menshi cyane muri Ruhengeri baduhuriza hamwe Kagame ubwe niwe wasize yivugiye yuko niba ngombwa Ruhengeri azayitera itabi ko nitubona n'akajugujugu bizadutangaza intambara urumva Kagame ibyo bintu arabizi asampusa Kagame ninako namubonye bwa mbere nuko bari batwicaje ahantu mu kibuga imvura iri kutunyagira ngo twahageze mu gitondo bakatubwira ngo hari umuntu ngo utegereje kumbi yari Kagame icyo gihe yari vice president n'ikibazo cy'indege niwe waje kubwirira yuko indege zaza kuturasa ubwo Kagame naho wagira gute gusa njya nsaba Imana ngo nzabone iherezo rya Kagame naho mu bandi basirikari hari amazina yakunda gusirikira ariko umuntu washakisha niyo bakiriho cyangwa batakiri ubwo wenda abazungu b'ikiganiro bazatubwira hari abazina yakunda gusirikira mu bice by'iwacu abitwaga ba majoro ndekezi abitwa ba majoro mukasa ayo ni amazina y'abantu yakunda gusirikira iy'amabataro yabo yazaga twabaga twihebye inshuro zirenga 200% kubera ko bari abantu bari bafite amabataro y'abicanyi bakomeye cyane nayo ni amazina akunda gusirikira gusa umuntu ntabwo yamenya niba bakiriho urabona nka Rugambwa we nari naranze gutuza ntamenya amakuru ye ndashakisha hari umuntu umwegeze kumbwira ko yapfuye ndakomeza ndashakisha nyuma undaza kunye informa ko akiriho nanjye umenya narumvise ko yapfuye ariko agome kuba akiriho ariko hari muntu nawe nzi nzamubaza oya ariho kubera ko nubu ngubu mfite ifoto ye kubera ko nashaka kumureba neza ahubwo umuntu ambwiraga nashaka kureba rero niba ari we kubera ko nari guhita mumenya kubera ko namwiboneye n'amaso ye ariho kubaho ariho rwose nabihamye ijana ku ijana ariko noneho mu gusoza rero nk'umucikacumu w'ubwo bwicanyi bwabaye mu Ruhengeri na Gisenyi wowe ni iki ubona wifuza kugira ngo abanyarwanda bakire ibyo bikomere hari ugukira ibyo bikomere hari no kugira ngo koko biriya bavuga ariko bigaragara ko bidahari ngo byo harya ngo ni ikirango n'ubwiyunge n'ubumwe koko bibe ari ibintu nyabyo byo nyabyo nyakuri ni iki cyakorwa ubwo nagira ngo usubize icyo kibazo dusoze urakoze bwana gatimbwe kuri icyo kibazo mbajije ubundi nta butabera bwabayeho nta bumwe n'ubwiyunge bushoboka kubera yuko niba ubutabera bwarabaye ku ruhande rumwe rure rw'interahamwe ubutabera burakenewe ku rundi ruhande ku bwicanyi inkotanyi zakoze kubera ko inkotanyi za hari ibintu abantu batiyumvisha inkotanyi zarimbuye abantu byaba muri Ruhengeri njyewe ndakubwira Ruhengeri na Gisenyi kubera ko nibyo nzi ariko iyo ngenda mbona ubuhamya butandukanye muri bwa byumba na hehe
n'ubwutanyi nabicanye kabombo nabo rero ubutabera burabareye none ubutabera ku nterahamwe bwarangiye ubu icyari gikurikiyeho ni inkotanyi noneho duhereye kuri aho ngaho kubwo butabera ku mpande zombi abakoze ubwicanyi n'ababugizemo uruhare bagahanwa bagahanwa kimwe aho ngaho nibwo ushobora gutangira procedure yo kuvuga ko ubungubu ari ubumwe n'ubwiyunge ushobora gutangira kubera ko impande zose zakoze amahano zahanwa ariko ntabwo bishoboka ubungubu kubera yuko FPR yarangije ntanjye ubwanjye nabirokotse inshuro nyinshi cyane hari n'igihe ndyama nkabyuka ngibaza nkavuga ndetekereza n'ikintu kizanyica kikanyobera yiciye abantu bose none se simbabaye none se uzambwira ngo ubumwe n'ubwiyunge ndiyunga nande turiyunga duhereye ku kiza donko wenda kuri njyewe ntabwo ba rugara bose na ba kadogo bose n'abandi basirikare bo hasi bakoze ubwo bwicanyi bashobora gukurikiranwa wenda tugize imana byaba ari byiza ko bakurikiranwa ariko ababiyoboye bose guhera kuri Kagame kuri Nyamwasa n'abandi bayobozi b'igisirikare icyo gihe nabo ba Rugambwa nabo ba Sezibera bagomba gukurikiranwa n'ubutabera niyo mpamvu nifuriza Sezibera gukira kugira ngo azajye mu rukiko asobanure ibyo bintu anasaba imbabazi abanyarwanda abo bose biciye abanyarwanda bagomba gusaba abanyarwanda bishe inzirakarengane bahohoteye inzirakarengane bagomba byanze bikunze kuzabibazwa umunsi umwe bagomba kuzajya mu nkiko bakabisobanura ubwo rero icyo ngicyo ni ikintu kitazavaho nicyo navuga kugira ngo abanyarwanda babibayemo ababirokotse bakiri ibyo bikomere n'abapfuye be gupfa gusa nk'ibimonyo nka bimwe navugaga ko ntabwo ari amabuye bubakisha kaburimbo imodoka zikagenderaho ni abantu bishwe n'abantu bapfuye ubwo rero ikindi navuga ni uko umuntu wese uri mu buyobozi amenye ko hari igihe kizagera wenda ntabe aburimo ariko ibyo yakoze byanze bikunze bizakomeza tuzakomeza tubishyira ahagaragara amateka y'abanyarwanda ajye ku mugaragaro uko yabaye uko ameze n'interahamwe ntabwo zari zizi ko zizavaho ariko zageze aho zivaho zaranakurikiranwe n'inkotanyi rero nazo zagiye zikora ayo marorerwa nazo byanze bikunze zigomba gukurikiranwa kandi kuba hari abantu batoya nkawe barokotse ubwo bwicanyi n'abandi benshi bazabikurikirana igihe kirahari ubwo butabera bwanze bukunze ubwombe buze kugira ngo abanyarwanda nyine haze ubwo bumwe n'ubwiyunge koko nyakuri ubwo rero wenda nagira ngo usezere ku bakurikiye iki kiganiro noneho we unatwemereye tuzongera tugutumire uduhe ku bundi buhamya cyangwa se irindi sesengura niba hari n'umuntu uguhakanya wenda nawe tuzamuhamagare aze mu biganire okay murakoze gatebuke ndagushimiye cyane kuba wantumiye kandi nkagushimira n'akazi witangiye wagaragaje ko gushakisha abantu batandukanye kugira ngo bagire ibyo bavuga filita benshi batinya kuvuga ndagushimira ko ubwitangiye wagaragaje ubwo rero nkaba nshimira n'abazakurikira kino kiganiro bose ubundi nkongera kurangiza ndi kwihanganisha abanyarwanda bose muri rusange abahuye n'ingaruka bagapfusha abantu mu buryo butandukanye yaba ari abapfuye ababuze ababo muri jenoside muri 1994 ababurokotse nabwo ndumva ko ntabwo byoroha ntabwo bipfa koroha nabo ndabihanganisha ntihanganisha kandi n'abandi bose twarokotse muri mu gihe kimwe muri iyo myaka ya za 1997 muri Ruhengeri Gisenyi babwira ngo bakomere nta mvura idahita kandi nta joro ridaca igihe kizagera inkoramaraso zibona ubutabera buzikwiye murakoze rero ndabashimiye
nanjye nagushimiye Eric Maniriho ubutwari wagize bwo kuza kuvuga ubuhamya bwawe ibyo bintu wabayemo tukabibwira n'abanyarwanda bakurikiye ibi biganiro kugira ngo bumve koko ibyo bintu ko byabayeho kandi ko nihagira n'ushaka kubihakana hari abantu babibayemo kandi bashobora noneho kubibibwirira uretse ko wenda mu Rwanda batemererwa kubivugirayo ariko ibi ngibi turabizi ko no mu Rwanda babikurikira donko abanyarwanda bamenye amateka y'abanyarwanda neza neza uko yagiye yapfa ubwo rero ndagushimiye nshimiye abakurikiye iki kiganiro ndabasabye ngo mukande subscribe mu bigeze no ku bandi abafite ku manywa mwirirwe abafite nimugoroba muramuke nawe utaha.